indirimbo nyitangira itwaga Rwanda nziza nubundi nkuko yitwa ngubu nta yindi nteruro yindi nari nayise. Buri munyarwanda ari hose ku isi azi indirimbo yubahiriza igihugu cyacu Rwanda nziza, gusa nanone kugeza kuri ubu abazi aho yakomotse n'imbarwa. Ni kenshi uzumva abahanzi baririmba indirimbo zitandukanye, izo twakwita nk'izisanzwe zirimo iz'urukundo, izo kuramya no guhimbaza Imana n'izindi. Ariko kuba wabona umuhanzi wahimbye indirimbo yubahiriza igihugu tuzi nka National Anthem biragoye cyane. Aha niho rero haturutse ikibazo kibajwe na benshi kigira kiti: indirimbo yubahiriza igihugu ikoreshwa mu Rwanda yahimbwe nande? Mu by'ukuri aya magambo ataka ndetse agasobanura ubwiza bw'igihugu cy'u Rwanda, ninde wayanditse? Ibi n'ibindi wajyaga bibaza kuri iyi ndirimbo yubahiriza igihugu nibyo tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Tugiye kukubwira amavu n'amavuko y'indirimbo Rwanda nziza, irimo amagambo meza cyane agaragaza ubutwari, umuco w'u Rwanda no gukunda igihugu biranga abarutuye. Hano wageze ni kuri Rotation Media, kora subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'ibiganiro bicukumbuye tugutegurira umunsi ku munsi. Nitwa King Saint. Guhayikaze Rwanda nziza gihugu cyacu, buje imisozi ibiyaga n'ibirunga, ngo kiduhetse gahoranisha. Mu ntangiriro z'umwaka wa 2022 tariki ya mbere Mutarama, nibwo u Rwanda rwabonye ibirango bishya birimo ibendera ry'igihugu, ikirangantego cya Repubulika n'indirimbo yubahiriza igihugu byasimburaga ibyari bimaze imyaka 39 bikoreshwa kuva mu mwaka w'1962. Mu mpera z'1999 nibwo hatowe itegeko rishyiraho ibirango bishya, inyuma y'ibiganiro byabereye mu Rugwiro byahuje Abanyarwanda bategura ejo heza y'igihugu. Guverinoma yahise itangaza amarushanwa hirya no hino mu gihugu, Abanyarwanda bashishikarizwa kurushanwa guhanga ibirango bishya birimo ibendera, ikirangantego, amagambo agize indirimbo yubahiriza igihugu n'injyana yayo. Mu guhanga imimerere y'ibendera rishya n'ikirangantego, umunyabugeni Alphonse Kirimo Benecyo yatsinze bagenzi be basaga 400 bari bahanganye, aza kwegukana irushanwa abari buhabwe ibi bihembo. Uyu tuzamugarukaho mu kiganiro cyacu cy'ubutaha. Icyo gihe amaso yasigaye ahanzwe barushanwaga mu guhanga amagambo y'indirimbo yubahiriza igihugu n'injyana yayo. Mu 100 y'abahatanaga, Munyaneza Vedaste na bagenzi be 3 bari imfungwa muri gereza ya Karubanda ihuye, nibo bagize amahirwe amagambo banditse atsinda ku rwego rw'igihugu ngo abari yagira indirimbo yubahiriza igihugu. Munyaneza umaze imyaka 27 muri gereza ya Karubanda yasobanuye byinshi ku buryo bahimbyemo amagambo agize Rwanda nziza, ibihembo bahawe n'ibyumvira agira iyi ndirimbo iririmbwe mu birori. Mu twumba two hejuru mu nyubako ishaje ya gereza ya Karubanda niho Munyaneza na bagenzi be bararaga bataguhetse bajya impaka ku magambo y'indirimbo yagombaga kuranga u Rwanda mu cyerekezo gishya. Byatangiriye kuri Munyaneza kuko amagambo yanditse niyo yabaye ya mbere muri gereza, asabwa kwifatanya na 3 bari bamukurikiye ngo banoze neza ayo magambo maze bazaseruke nk'itsinda ku rwego rw'igihugu. Abo bafatanyije barimo Kalisa Evariste usigaye ari umunyamakuru, Shengerora umwarimu muri kaminuza, na Mbonyizina Jean Marie Vianney ukora muri diyoseze ya Butare. Munyaneza aganira n'itangazamakuru yavuze ko Rwanda nziza hari inyito yahaye iyo ndirimbo ku mpapuro ze za mbere yanditseho amagambo agize iyo ndirimbo nyine. Amaze guhuzwa na bagenzi be rero, bamwe bashatse ko iyi nyito ihinduka, ariko we ababera ibamba abumvisha ko iyo nyito ariyo nziza ibereye indirimbo. Ati: "Natangiye indirimbo yitwa Rwanda nziza, ariko mu itangira ryayo hari amakosa nari nakoze. Abandi barambwiraga bati ibe Rwanda rwiza, Rwanda yacu, Rwanda rwacu n'ibindi nk'ibyo. Bakambaza bati se ni nziza nk'iki? Biba ngombwa ko tubiganiraho tubyemeranyaho, ikomeze ityo." Aba bagabo bamaze ibyumweru 3 barara badasinziriye, mu gihe abandi babaga bagiye kuryama. Urusaku rucururutse nibwo itsinda ryabo ryabonaga umwanya wo kujya mu mpaka no gusubiramo neza amagambo banditse. Ati: "Ubundi muri gereza habamo urusaku rwinshi, nta hantu wabona haba hatuje. Nijoro nibwo twakoraga tugahana gahunda. Nanjye nandika bwa mbere nabikoraga nijoro, nararyamaga cyangwa nkarindira ko abantu baryama, bamara gusinzira nkabona kujya mu buhanzi bwanjye. Byagera nka saa 6 z'ijoro
nkabona kuryama kuko numvaga afite ishyaka ngo tuzatsinde. Yakomeje agira ati tumaze kuyemeza twaheretse ubuyobozi bwa gereza bayijyana mu marushanwa. Ku nshuro ya mbere sitwe twabaye aba mbere, ariko amakuru twamenye nuko n'abari babaye aba mbere amanota bari bageze atarashimishije. Uwa mbere yagize amanota 69% ku ijana, twe twari dufite 65% n'ibice 7%. Ubwo bafatamo batatu ari natwe twari aba gatatu nyine. Aba bagabo ngo basabye kongera gusubiramo indirimbo yabo ngo babereka amakosa abiri bari bayinenze, basaba kuyakosora ariko basuzumye neza ngo basanga ahubwo bakwiye gukosora ibintu bine. Munyaneza avuga ko mu byo bakosoye ari nk'aho bavuze ngo umuco dusangiye uraturanga, ururimi rwacu ruraduhuza. Aho kuvuga ngo umuco dusangiye uraduhuza kuko umuco ntuduhuza, ururimi nirwo ruduhuza. Amabwiriza abiri bahawe kandi ni uguhimba indirimbo izumvwa n'umwana wiga mu mashuri abanza akumva ikivuze kandi itarengeje iminota 3. Munyaneza ajya gusabwa kwifatanya na bagenzi be yari yanditse amagambo y'ibika 4 amaze guhura na bagenzi be bakosora ibika 2 bya mbere. Mu gukosora amagambo ya Rwanda Nziza, Munyaneza na bagenzi be hari ubwo batumvikanaga bakaba bamara iminsi 2 bananiwe kumvikana ku ijambo. Ati byabagaho ugasanga hari ibyo tutumvikanyeho, wenda tuti reka ngushimire ngo byiduhetse. Ukumva umuntu azanye igitekerezo kimeze gityo, twajya gusesengura tugasanga nk'ijambo gushishira umwana wo mu wa gatatu ntazabyumva, tugasanga n'ijambo rikomeye ntitwumvikane, hakabaho gushwana ariko tukongera tukumvikana tugakomeza. Itangazo ryo guhimba amagambo y'indirimbo yubahiriza igihugu ryavugaga ko ku ndirimbo izaba yatsinze guverinoma izaba ifite ububasha bwo gukosora amwe mu magambo ayigize. Niko byagenze rero, kuko mu magambo agize ibitero 4 bya Rwanda Nziza, guverinoma yakosoye amagambo 3. Munyaneza ati hari amagambo yahindutse mu yo twari twanditse mbere, hari nk'ayo twari twanditse ngo tubukomeyeho ubuziraherezo, ubu handitse ngo tubukomeyeho uko turi twese. Hahindutsemo amagambo 3 nubwo yose ntayibuka. Umunsi babwirwa ko indirimbo banditse ariyo yatsinze yari agiye kuririmba muri korali Ingabo z'Umwami y'itorero ry'Abadivantiste w'umunsi wa 7 yari muri gereza ya Karubanda. Amabwiriza yavugaga ko indirimbo yatsinze nyirazahembwa 5,000,000 ku mfungwa n'abagororwa, amabwiriza yabo nayo akavuga ko umugororwa cyangwa ifungwa yatsinze mu marushanwa yahabwa 1/10 cy'ibihembo yatsindiye, andi akajya mu isanduku ya gereza n'urwego rushinzwe amagereza. Munyaneza na bagenzi be bagombaga guhembwa amafaranga angana n'5,500 ukurikije amabwiriza ya gereza. Gusa we avuga ko 5,000,000 zose zari zikwiye kuba izabo, kuko ibyo bandikaga byose batasohokaga muri gereza ubuyobozi bwa gereza ngo nibwo bwabibajyaniraga ku bari bashinzwe amarushanwa. Babwiye ko batsinze mu mwaka w'2001, ariko byageze mu 2003 amafaranga atarabageraho bigeraho bitabaza minisitiri w'umutekano. Munyaneza yarageze ati duheruka baduha sheke banadufotora, birinda bigera mu mwaka w'2003 minisitiri w'umutekano ngira ngo yari bazivamo Christophe yaje muri gereza ari ibintu byerekeranye n'amatora, dutanga ikibazo ko tutarabona amafaranga. Yakomeje agira ati minisitiri yahise ahamagara uwari ushinzwe amagereza amubaza impamvu amafaranga bayatanze akaba ataratugeraho. Icyo gihe hari ku wa 2 ategeka ko amafaranga agomba kutugeraho bitarenze ku wa 4, ko niba batarayaduha uwo bayahaye nawe bazamuzana muri gereza. Ku wa 4 mu gitondo nibwo batubwiye ko amafaranga yaje. Amafaranga yaje ari 5,500, ryatsinda batangiye ari abantu 4 ryari rimaze gukura rimaze kugira abantu 9. Baraganiriye ko bari 4 baritangije basanga bitaba byiza kurya ayo mafaranga bonyine, nuko bemeza ko buri wese afata 71,000, asigaye bakayaha bagenzi babo baje mu itsinda nyuma. Ngayo nguko rero ngibyibyanye n'indirimbo yubahiriza igihugu Rwanda Nziza, uko yahimbwe n'uko yanditswe ndetse n'uko yaje kwemerwa. Ni nasoreje ikiganiro cy'uyu munsi, wakoze kubana natwe kuri Rotation Media. Njye wumvaga nitwa King Sandy, naho ubutaha Imana ibarinde.